Nyagasani, ese ko ese muga byibuze waje ukamukuramo gutya koko? Yego. Wenda umubyeyi yatangiye kugira impuhwe. Reka twumve niba ufite umwanzuro wa nyuma. Mama. Inde? Mama. Mama. Chéri waje. Ngo? Chéri, ngwino. Mama. Ngwino. Chéri waje. Ngo chéri. Chéri, ngwino. Mama yani. Ubu nitugera kuri uriya mugezi uraza kubona umukobwa ari mu mazi, niho ahita abibonera ko ibyo nakoze ari. None se ubwe n'iki batamujyanye ubwo uri kubireba? Mba mbireba ntabwo yahava ari igihe wamuziritse, naramuzirikiye kumuzitura nijye uzamuzitura kugira ngo abashe gutaha. Mufite na majisi gusa. Iyo umubabaye ajya kwivuza, ajya aranabaza. Ubabaye yarabaza? Ndabona ufite agahinda pe. Cyangwa arambeshya. Ese muga? Dore nguriya amubonye. Uriya ihera amaso n'abandi bose ubyereke. Niwe. None se wagira ngo ni muri ba baturanyi bawe? Ariko buriya ntabwo azongera, ntabwo yakongera buriya, niyo yagarura ubwenge yakwibuka aho yari ari. Ubu iyi nkuru ashobora no kuyibona kuri video akareba ibyo yakoze muri icyo gihe, ugasanga nawe bimuteye ipfunwe. None ubu ngubu gutya ntabwo azi n'ahantu ari noneho. Ntaho azi. Kandi nawe arabireba, ni ntabona amafaranga yanjye nawe ubwo nawe azajya aho uriya yari ari. Ngo? Ntatanyishyura aya nsigayemo, nawe azajya aho uriya yari ari. Uyu nguyu azamera nk'uyu nguyu? Natanyishyura ubwo nawe nzamukora nka biriya, nawe azaza abyirebe, nawe azajya hariya yari ari, nawe arebe, mbese ubwo azaba amwiture. None abatabishyuye nibyo mubakora? Urabimukorera nyine, nta kindi, iyo umuntu atakwishyuye nawe urabimukorera. Ubu ni gutya yamugize? Mana nyagasani. Si kameramani mubiki? Ya? Ukamukora bino bintu? Bihuriye. Nambaye ngwino. Kamubabarire tumwohereze iwabo. Namaze kwambara. Kamubabarire tumwohereze iwabo. Ngwino. Ubu bamwohereze, muganga namwohereze. Amwohereze iwabo mu cyaro ajye gusarirayo. Ariko niyongera nzamukuraho. Niyongera kugira ute se? Nasuguye n'iki n'umugabo aratagaruka? Wenda n'abatamubona wenda aragaruka. Ni umwenda w'imbere batwaye. Umwenda w'imbere? Umukobwa yatwaye niwe mbese yamuzingiyemo. Ariko uriya mwenda ndawukurura ukagaruka. Ndashaka kugaruka, nagira ngo mbanze muhe ikimenyetso abanze arebe ko uyu mukobwa wamutwariye umugabo, ariko ibindi byo ndabita mbikora. Batwaye umugabo, batwaye umwenda w'umugabo. Ubwo rero niwe yamuzingiyemo, ahora nyine niwe atekereza, ntabwo ajya atekereza uyu nguyu. None se ubwo nimujyana mu cyaro we aratekereza none uyu nguyu? Uyu nguyu ntago uriya arahita ahurwa uyu. Uriya nitumara guhura, nitumara kubona uriya mwenda w'imbere tumaze kuwukurura, ntabwo azongera gutekereza uyu nguyu. Ngaho ushaka uburyo umubohore, sinzi uburyo yamubohora, ngira ibindi bintu nkubaze, Nziye kubikora gute? Ntabwo nkora byinshi cyane, ni ukumukoraho gusa. Ese ikiganza karabaye none. Imbaraga mpabwa n'abasogokuru na sogokuruza. Humura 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 humura. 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 Urabona ko atangiye kumva. Haguruka. Haguruka kuri uyu mugezi. Haguruka ujye ku gicumbi cy'iwanyu. Enye zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda. Olivier muhungu wanyu akora share, like ndetse na comment kuri Igeno Media TV ndetse na Demomo TV. Ni Olivier muhungu wanyu, ahangaha ndi mu muhanda w'abashinwa bari gukora, ariko ntago nzagaca kariko. Ni abantu banzanye hano hantu barambwiye ngo ngwino tukwereke inkuru iruta izindi. Ese iyo nkuru ni bwoko ki? Ndagira ngo nawe uyikurikire, gusa ngo ni inkuru y'agahinda, ni inkuru iteye ubwoba, ndetse ni inkuru y'akababaro y'umubyeyi ngo wagiriwe nabi akabasha kurogerwa umugore we. Turi kumwe hano turabaza tuganire, atubwire se bimeze gute, se batwaye nde, byagenze gute. Muraho neza? Njye nitwa Olivier. Nanjye nicaye Kitegetse Margarita. Margarita. None se Margarita ko wampamagaye hano, uragerageza kuzamura kugira ngo bakumve? Njyewe mfite ikibazo cy'ukuntu umugabo wanjye bamuroze. Baramuroze. Ntabwo mubana, yabaye umusazi, byagenze gute? Yaragiye, ariko niyo agarutse ntabwo ibintu bigenda neza. Niyo Niyo agarutse ibintu ntibigenda neza. Yaragiye, ariko niyo agarutse ntabwo ibiki bitagenda neza? Ntabwo ibintu bigenda neza bitewe n'uwamuntwaye, ahari yaramuroze. Ibyo yamuroze ntabwo nzi ibyo ari byo. Ntago se ntago ahaha, ntago yita ku bana, bimeze gute? Arahaha. Waje hano kugira ngo akwereke ahantu umugabo yawe, akwereke uwagutwaye ndetse ko mwanzanye ma bino bihuru niho ari. Niwe ugomba kunyereka aho yagiye nyine. Muraho neza muga? Muraho neza. Amakuru y'iminsi? Ni meza cyane. Ntabwo ari ubwa mbere tubonanye, ibyo ukora ndabizi. None se? Umudamu yaje kuntakira, umugabo we yaragiye, agenda akagaruka, noneho ngo uko aje ntiyabasha kubaka urugo, ntatera akabariro, ntashimisha umugore. Niyo mpamvu yaragiye isoni zo kubivuga mbese. Umugore ndamubwira nimba rero umukobwa wagutwariye umugabo nzamukwereka, uzagaruke uyu munsi, dore turongeye turabonanye ku isaha iyi n'iyi, ndabona nzamukwereka, uzaze mukwereke ku mugezi w'amazi aho namwohereje. Ubu nunahagera ndagira ngo mpamugeze. Aho wamwohereje? Ufashe umwana w'umuntu umuheza muri ishyamba se? Namwohereje hariya kubera imbaraga mpabwa na sogokuru na sogokuruza. Ubwo se niyo atari ibanga yaguhaye angahe? Yari yampaye makeya 50,000, ariko ubu ngubu ngiye kumumwereka ampaye asigaye. Mada, kuko nibyo umugabo wawe ngo ntago Nibyo. Hashize igihe kingana iki ubibonye se? Ni kinini. Ni kinini, nanjye narumiwe. Muri make ubwo ufite agahinda? Ni kenshi. Mwari mumaranye igihe kingana iki se wowe n'umugabo? Ni kinini, tubyaranye abana babiri. Abana babiri? Ese umuntu ubyaranye abana babiri icyo gikorwa koko? None se muga, wenda njye n'uyu mudamu wampamagaye arambwira ngo ngwino nkwereke inkuru, ngwino mbishyire ku karubanda. Uwaba yarampemukiye, yarahemukiye umugabo wanjye, sibyo, kugira ngo abashe kujya ahagaragara, sibyo? Nese koko nk'ibi bintu kuvuri koko izi mbaraga koko zikura he koko? Izi mbaraga ni izo mpabwa na sogokuru. Ni karemano, urabizi, jewe Dogiteri Kivumbi. Uzi ko ngira gutya nkakwereka ikintu, ngira gutya nkakwereka ikintu. Umudamu nawe amubwiye ni genda utuze, uzaze uyu munsi nkwereke umuntu wagutwariye umugabo. Nanjye rero umubona, ubu nitugera kuri uriya mugezi uraza kubona umukobwa ari mu mazi, niho ahita abibonera ko ibyo nakoze ari. None se ubwe n'iki niwe batamujyanye, ubwo uri kubireba? Mba mbireba ntabwo yahava ari igihe wamuziritse. Naramuzirikiye kumuzitura, nijye uzamuzitura kugira ngo abashe gutaha. Mufite na majisi gusa. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, uyu ni wa muganga Kivumbi ujya ukora ibitangaza bigiye bikomeye cyane. Ndagira ngo nimero ye muraza kuyibona kuri screen hasi, aba ariho izenguruka, muraza kuyibona, murange mubashe kumuhamagara, mubashe kugira icyo mubaza cyangwa se nawe ubashe kumutuma. Nawe wantuma nimero iri kuri muri description, ukanuma nkakugira kuri uwo muganga cyangwa se ahantu haba hari inkuru ukahamagara ati nawe ngwino wirebere uko bimeze. Nese muga turajyaho ryari ko turi gutinda? Ubu ngubu ntago mbatinza, ahubwo naze tumanuke tugende turebe, amureba yirebere namwe mwihera amaso. Tujyeyo turebe ukuntu ameze. Tujyeyo muragenda mwirebera. Cameraman ukurebuka. Arimo arironze ibyondo. Imbere y'ino twereka hariho. Nese mada kuko ibintu babyizeye? Ndabyizeye. Asa agahinda kawe kuko se waje wambaye neza, uzi ngo arakwereka ko ari mu nzu. Narinzi ko ari mu nzu. None hano kujya mu ishyamba. Kandi ibi ko tambeshe. Ibintu byo kujya mu bapfumu byaje ryari koko? Iyo umubabaye ajya kwivuza, ajya aranabaza. Ubabaye yarabaza? Ndabona ufite agahinda pe. Cyangwa arambeshya. Ese muga? Zere nguriya amubonye. Uriya ihera amaso n'abandi bose ubyereke. Niwe. None se wagira ngo ni muri ba baturanyi bawe, nta bandi. Nuriya se? Nuriya. Sha disi uburyo ari mwiza disi. Niyo mpamvu rero yampemukiye. Ese ni mwiza? Ni mwiza n'uburyo yampemukiye. Ngo wagutwariye umugabo rero. Uburyo yampemukiye. Nese ari mu biki? Ari guseka. Ubundi umuntu no. Oyi, kamera mwegere turebe. Nese muze birebeye kumwegera se? Birebeye kumwegera. Mwegere nta kibazo kwa ntari burwane. Nese we ntabwo urajyayo? Ndahagera yewe uramfite no kugenda nkababwira nti ngaho. Ariko nampa uburenganzira. Umudamu nampa uburenganzira tukamukura mu mazi akajya gusarira mu muryango. Nabyo kamera iyi nkunda ntabwo nareka kuyifata pe. Ese ubu ahantu nta nzoka zihaba? Muga, ubu ahantu nta nzoka zihaba? Ntizabura, ariko ntabwo zagira ngo hari inzoka ipfa kurya umusoro. Nta? Nta nzoka ipfa kurya umusoro. Ese mwe mwabishyizemo ibiki? Ntabwo buriya ubwo mubona nayo imutinya kubi, buriya ntabwo yabona yigira kuriya, buriya ibizi ko arimo ayishakisha. Ese bari mu make? Cyaranze nyine, urabibona nawe. Uyu mudamu nagende nawe amwihera amaso, amara kwihera amaso ubwo uri bugene kimukunda. Ngiye rero banza batazamenya n'ahantu napfiriye. Ese yabasha kumva? Afite ubwenge. Nta bwenge afite? Afite ubwenge sake yakomeza akisiga biriya wowe. Ese wigeze ubona akebuka ngo barebe? None ubu nta nubwo azi niba turi hano? Ntabyo nimba n'abareba, ariko nta kintu yumva, ntacyo atekereza. Nta nubwo mfite uburenganzira bwo kumukoraho uyu mudamu atampaye rugari avuga ati ndamubabariye yenda uzagere. Ari guhakana ibiki kameramani? Ibintu ari guhakana. We. We. Namubabarira n'ibyo yankoreye koko. Ntago? Namubabarira n'ibyo yankoreye. Ko nawe ushobora kuba ufite agahinda n'ubugome. Ibyo yankoreye birarenze, ubwo se ari nkayo wamubabarira? Ariko buriya ntabwo azongera, ntabwo yakongera buriya, niyo yagarura ubwenge yakwibuka aho yari ari. Ubu iyi nkuru ashobora no kuyibona kuri video akareba ibyo yakoze muri icyo gihe, ugasanga nawe bimuteye ipfunwe. None ubu ngubu ntabwo azi n'ahantu ari noneho. Ntaho azi. Kumubabarira njye ndabona ntabwo ari none. Oya nawe yarambabaje. Yarambabaje nawe yakababaye akumva nanjye ko nababaye. Abanyarwanda muzamwiturana koko? Sigize na rwamubabarira koko? Ni none hara, ni none hasobo. None se muga bakikugezaho koko ikibazo ukabona n'uyu mwana. Basi niyo mubabarira koko kandebera koko. Yuzi ko amaye ikindi gihano. Ubu ngubu byose uyu mudamu ni uri bubigene. Kandi nawe arabireba, ni ntabona amafaranga yanjye nawe ubwo nawe azajya aho yarari. Ngo ntatanyishyura aya nsigayemo nawe azajya aho yarari. Uyu nguyu azamera nk'uyu nguyu? Natanyishyura ubwo nawe nzamukora nka biriya, nawe azaza abyirebe, nawe azajya hariya yarari, nawe arebe, mbese ubwo azaba amwiture. None abatabishyuye nibyo mubakorera? Urabimukorera nyine, nta kindi, iyo umuntu atakwishyuye nawe urabimukorera. Ese ibintu koko mwabyize buhari ngaho ndebera we. Kamera nibyo bimukwiriye. Ngo nibyo bimukwiriye? Yarambabaje. Ako si byuze ntarwo mubabarira koko? Iyo uzimuhaye ikindi gihano. Ase mwigeze muganana mbere noneho? Yarambabaje. Ntabwo tuziranye. Ubwo se umugabo wazi ko wakoze bino bintu? Oya. Ntabwo abizi? Ntabyo azi. Ase kamerama. We. Niko. Nese mugabo hatari kuvuga. Ari gutunga ibiki se none? Karabaye none. Niko. Karabaye none. Kamera ni kubibona. Nese mugabo se mugagiye he? Oya. Atarenga hose. Ubu ni gutya yamugize mana nyagasani. Si kameramani mubiki? Ya? Ukamukora bino bintu? Nese ubwo ibingibi bizaba kugeza ryari basi? Nyine ibi bizaba kugeza ryari? We uragwamo karabaye kameramani ntabwo mwegera. Yego. Nyagasani. Nese kore. Ase muga byibuze waje ukamukuramo gutya koko. Yego. Mama. Inde? Mama. Mama. Chéri waje. Ngo? Chéri ngwino. Mama. Ngwino. Chéri waje. Ngo chéri. Chéri ngwino. Mama yani. Mama ajya ngo hari kaburimbo waje tukagenda moto iradutegereje. Kameramani uri kubona? Chéri waje. Karabaye. Wey, agiye kwiyahura muga. Ngo arimo arahamagara? Chéri waje. Chéri waje. Nasuba njya ahantu ntago njyaho kameramani, ukuri ntago njyayo. Yego ko nyagasani. Chéri waje, waje tukagenda. Waje. Muraye guhamagara kumubona? Ejo. Ese mugani ukiri kumuvugisha? Arimo aramwibuka? Karabaye none, ni iki yambaye se? Yarakiri? Yarakiri umwana muto. Ese wamuhemukiye nyine? So mukoreye ibi ngibi? Nawe yarampemukiye ariko. Basi mwagiye murababarira koko. Ngaho nde nese uko jya gukorera n'ibyo uri kumukora ko bihuriye. Nambaye ngwino. Kamubabarire tumwohereze iwabo. Namajije kwambara. Kamubabarire tumwohereze iwabo. Ngwino. Ariko niyongere. Ari kuvuga ngo amajije kwambara ngo aze tugende. Ngo ni ibiki? Sikamara ari muri kubona mani? Chéri waje. Chéri sari he? Noge. Uyoge. No nta nubwo sana hana ari none. Ntaho? Ubwo ari kumva ari mu rugo? Asewe muri gupfa kari guhamagara chéri koko? None. Ubwo nakomeza guhamagara chéri ntabwo mubabarira. Ahubwo niyongera kubivuga simubabarira. None nta nubwo zina hana ari none. Nanjye ntabwo mbizi ntabwo mva. Oya. Kumubabarira gusa aracyari umwana mutoya. Nanjye narabyaye. Narabyaye. Cyaye kabiri. Yego. Kamushyiremo inkoni zamba. Ariko niyongera mugana tuzamukuraho. Uzaza ndebe. Uzaza ndebe nanjye na mubyeyi narabyaye. Ariko kuba ahanini kuko uruhara rwawe. Oya. Ntabwo nagusiga. Ese umuntu ari kubwira ari he? Ntabwo nagusiga. Akomuga muri n'abagome kuri kwimasa ukubeshya pe. Nese maje koga, namajije koga. Urumva ibyo ari kunkorera? Chéri waje. Ibyo? Ibyo ari kunkorera nibyo urumva ibyo ari gukora ari kunkorera. Ariko ngo nta nubwo azi n'ahantu ari. None si ibyo ntazi aho abantu mbasha. Gusa ibyo uvuga ni ibiki? Oya. Maje koga. Nguki? Maje. Abaye none. None se umugabo araguma gutya kuko? Ya kubera ko uyu mudamu yamuhaye imbabazi ngo yasanze nawe ari umubyeyi. Reka tukoreshe imbaraga turebe ukuntu yataha ajya gusarira mu muryango. Imbaraga ngo byagenze gute wo? Oya, muhaye imbabazi kubera ko nanjye ndi umubyeyi. Aracyari umwana. Ariko niyongera. Je nzamukuraho. Ubu bamwohereze muganga namwohereze. Amwohereze iwabo mu cyaro ajye gusarirayo. Ariko niyongera nzamukuraho. Niyongera kugira uteze. Nasuguye n'iki n'umugabo aratagaruka? Wenda n'abatamubona wenda aragaruka. N'abatamubona gute? Yenda aragaruka. None ukuvuga ngo ugiye kumwohereza iwabo, umugabo we naba atamubona aragaruka. Nese ibyo ubugabo bwe ko bwagiye muganga arabikoraho? Muganga nabyo uko muganga nawe aramuvura. Nese muganga ko yavuze yuko ubugabo bwe bwagiye ageriwe akumva wapi ntago nta kintu kiri gukora, ubyo urabigenza gute? Uriya ni umwenda w'imbere batwaye. Umwenda w'imbere? Umukobwa yatwaye niwe mbese yamuzingiyemo. Ariko uriya mwenda ndawukurura ukagaruka. Ndashaka kugaruka nagira ngo mbanze muhe ikimenyetso abanze arebe ko uyu mukobwa wamutwariye umugabo, ariko ibindi byo ndabita mbikora. Batwaye umwenda w'umugabo. Ubwo rero niwe yamuzingiyemo ahora nyine niwe atekereza ntago ajya atekereza uyu nguyu. None se ubwo nimujyana mu cyaro we aratekereza none uyu nguyu? Uyu nguyu ntago uriya arahita ahurwa uyu. Uriya nitumara guhura nitumara kubona uriya mwenda w'imbere tumaze kuwukurura ntago azongera gutekereza uyu nguyu. Ngaho ushaka uburyo umubohore, sinzi uburyo uramubohora, ngira ibindi bintu nkubaza, Uziye kubikora gute? Ntago nkora byinshi cyane ni ukumukoraho gusa. Ese ikiganza karabaye none. Imbaraga mpabwa n'abasogokuru na sogokuruza. Humura. Humura. Urabona ko atangiye kumva. Haguruka kuri uyu mugezi. Haguruka ujye ku gicumbi cy'iwanyu. Sibyo? Ngaho. Yatangiye kumva. Yatangiye kumva buriya. Kenge karazamo gake gake buriya. Ari kukubaza. Haguruka ugende. Ese umugiye hanyuma? Ntabwo ujya hariya, nta sheri wawe ntabwo uzongera kumubona. Gende. Ese ari kugera hazi? Arajya mu muryango buriya nta hantu ari. Ese ubwiwe n'iki ko ari harajya? Genda bizi. Karabaye nawe kugenda yo yiranguza amacupa. Nese aragira mu muryango w'iwabo? Arahagera. Ese ugahabwirwa n'iki? Karabaye. Kamamara rero kunaye kugenda uziko ajyana n'ubwenge afite. Arahagera ntabwo aragira ubwenge ariko urabona ko hari akantu karimo kuzamo kukuba yagarura ubwenge. Ibintu wabikoze guhera ryari? Ibintu maze igihe kinini mbikora. Ubu aragira mu buryo iwabo? Arahagera nta kibazo ari bugire ahure nacyo. Ese ubu ufite ikihe cyizere? Ese ubwawe n'imodoka mu nzira nkimukoraho byonyine biba bihagije. Ibi bintu mbikoze imyaka myinshi nta nubwo narinzwe. Urabona nagiye mvumburwa nk'umuntu nk'uyu akaza, urabona ko hari igihe twahuye akanzanira umunyamakuru tukaganira, nawe hari igihe wagera ukavuga uti nabonye umuganga, ngiye kuhagera mubereke namwe mwivuganire, ukanzanira abantu. Ubu ngubu nibwo uzabona ku rubuga ndiho. Nese muga ntabwo uciye mu ijambo, wenda tubwire se ni izihe ndwara uvura, ese ni ibihe bindi bitangaza wenda ugenda ukora? Ubundi ikintu cya mbere ni umugore umugore watwaye umugabo wundi. Ndabihana cyane. Kuko n'utuntu tworoshye. Ndabihana cyane. Ibyo tubonye umuntu watwaye iby'abandi wibye mugenzi we, ibyo bintu ndabigaruza. Urabona nk'uyu mugore bamufatiye umugabo we bamufatiye mu ikariso, ubu ngiye kugenda twicare imiti nyimwereka ndayikurura ize mugure ntidire ngiyi umwenda nasanga uwo mwenda atawuzi ampinyuze uko arabawuzi uko nzi ko uhita uza ukamugeraho. Muri make umweretse ibya mbere n'ibindi ngiye guhita ubimwereka. N'ibindi ngiye guhita mbimwereka. Noneho ubwo nimba azi uyu munsi, nimba agira undi munsi akazaza, ndashaka kubimwereka amwereka umugabo yagarutse kandi umugabo azaza aze mu rugo amahoro ahinde mu rugo iwawe. None se mugahara akantu bita gutanga igikundiro mu kazi cyangwa se gukuraho inyatsi, ibyo bintu byo murabibasha? Biriya bintu uraza ukanyoboka, mbese kenshi nomero zacu murazizi, uje agahamagara ndamwitaba nkamuyobora, yaza hari n'igihe nkukoherereza bitewe n'ukuntu tubanye cyangwa se turi kumwe, nkavuga nti ngiye kubikora gutya nawe nkwereke ikimenyetso. Kenshi nk'abari hanze y'igihugu bakampamagara, ndababwira nti nimba udafite ubushobozi bwo kugera hano kanze nkwereke ikimenyetso, noneho wowe unyohereze amafaranga yanjye. Ubwo mwereka kimwe, nawe ntiwashimye cyangwa byanze, ati niko bimeze nayibonye, nohereza amafaranga, numara kuyanyoherereza noneho ukoreye igikorwa nyirizina, ukore nkagikora. Ubwo Wazanshimira ku bwawe ukaza kunshimira. Benshi baranshimira cyane, ahubwo kenshi iyo baje nuko nta utabuhari. None se muga ibi bintu mukora, hari abantu benshi bajya babagana bababwira ngo dushaka umutungo cyangwa se dushaka ubutunzi, hari benshi bajya babagana? Kenshi baraza akaza tukamwereka uko inzira zimeze. Yego. Amara kumwereka uko inzira zimeze rero ati none se ubu ngubu biramara nk'igihe kingana iki? Cyokoze amafaranga iyo yari ubutunzi tuguhagarane. Yego. Tuguhagarane, ntabwo twaguha ibizahoraho. Tuguhagarane tukavuga tuti igihe ni iki, cya gihe gishize uragaruka. Ukagaruka tukongera tukaguha ikindi gihe. Nuko tugenda tubikora gake gake. Hari abantu bakunda kurwara ibintu ku mubiri cyangwa se izindi ndwara z'uruhu, indwara yenda z'ubuhumekero n'ibindi byinshi. Ibyo bintu se hari ikintu mubasha kubikoraho? Hari imiti ibivura? Ziriya ndwara z'uruhu ndanakwahirira rwose, n'ubu nakwahirira hano ntago aha ngaha mu majoro gihuru. Gusa wowe niyo nawahira ntacyo wowe wiyahiriye ntacyo wakumarira, kuko mfite ibyo nkuvugiraho. Ufite ibintu uvugiraho? Kugira ngo ubashe kukuvura. Ahubwo ijya hariya nshobora kukubwira ni ijya hariya wiyuhagire. Uyu nguyu akagenda akiyuhagira, ngaho utaha ejo cyangwa ejo bundi uzampamagara umbwire uko bimeze. Ubwo ushobora kubwira umuntu ngo iyuhagire gutyo gusa? Ndamubwira agenda wisige umubiri wose. Yego. Agende yoga uwo muti. Woge. Urangiza kuwoga ubundi ejo bundi uzambwira. Reka ngushimire cyane rero, mwakoze kumpamagara kugira ngo nifatire ino nkuru. Nge icyo ncuruza, nge ncuruza views, ncuruza asabu, nge mba kwishakira turiya tudorari, mba kugira ngo yenda mfate inkuru nereke n'abanyarwanda ukuri, dore yuko hari benshi mutazi se ngo bikora bite, bigenda gute, ese inzira ucamo nizihe. Barabitubwiye rero, ikintu wenda wakora wareba iyo nimero iri kuri screen yawe ukayihamagara nawe akabasha kugusobanurira, ikindi ukamugana akabasha kukuvura. No Olivier muhungu wanyu, ko like, share ndetse na comment kuri Igeno TV ndetse na Demomo TV. Ciao ciao, ndabakunda.